Abagabo mugera mu rugo bwije rwose, umva, uyu munsi nje kubihaniza, eh? Uri umugabo, urabizi ko ufite umugore, warangiza ugataha bwije. Aho unatahiye bwije ugataha uvuga nabi. Ugasanga ntabwo uheruka gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe, ugasanga kubera ko buri gihe utaha bwije, ukagera mu rugo nijoro, sibyo, ntubashe kuba wakora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe. Bikagera aho bigatuma umugore akuzinukwa, kubera ko nyine ugera mu rugo bwije, ugataha uvuga nabi wenda, cyangwa se kabone nubwo utavuga nabi, kubera ko hari igihe utaha bwije, ugataha unaniwe, wagera mu rugo ugahita wisinzirira. Nagira ngo nkubwire ko ibyo bintu urimo gukora, umugore wawe azagera akaguca inyuma, kubera ko ntabwo azabasha kwihangana ngo yihangane icyumweru kimwe, yihangane 2, oya. Ikindi noneho, ku bagabo rwose, I mean ku bagore mutazi gutunganya ibyumba by'abagabo banyu, eh? Mugomba kuba mufite ibyumba bisa neza, sibyo? Mugomba kuba mufite isuku mu cyumba. Mbabwira ko umugabo agomba gutaha, igihe cyose atahiye, wenda gerageza, umugabo asange wambaye akantu kari sexy.